Hello friends and family, mumesemu te, awamuli mchesta andukanye, nisereko mumesenesa, natwetu mesenesa, tuashimi maana, uyumun sirero, ndagarutse mjikoni, ngiye kubakorera ji, cyangwa se umutobe. Umutobe ngiye kubakorera uyu munsi, ni umutobe ufasha kugabanya munda. Cyangwa se ibicece byo mu mugongo. Kuburyo nko mu minsi irindwi rwose inda iba yagiye. Waba uri igitsina gabo cyangwa se uri igitsina gore, uyu mutobe ngiye kubereka uko ukora. Uwa mu gitondo mbere yo gufata breakfast, nta kintu na kimwe urashyira mu nda, akaba ari wo ubanza mu nda. Urafasha cyane kugabanya mu nda neza, kandi nta kibazo nyine utera kuko ni ukoreshejwe ibintu biri natural. Nta bindi bintu wongeramo, ndagenda mbereka step by step uko ukora akurangije. Urafasha cyane nawe niba uri umugore cyangwa se uri umugabo cyangwa se umukobwa n'umuhungu, kuko ibinure byo ku nda cyangwa se hano ku mugongo biba biterwa nyine n'ibinure biba byaraje bigenda byiyomekaho. Ariko iyo ukoresheje uyu mutobe ngiye kubereka birayenga bigashira. Nawe uzaba ugerageze, niba ufite icyo kibazo ushaka kugabanya mu nda hawe bizagukundira, kuko uwo ugabanya nyine ni mu nda hakaba hatoya ndetse n'ibinure byo mu mugongo. Reka dutangire rero. Noneho ikindi cyiza cy'uyu mutobe ngiye kubereka uko mwawutegura, ntagusaba wenda ngo ube n'ubusanzwe uri kuri regime, hari ibyo utari kurya wimye kugira ugabanye ibiro, cyangwa se ngo ube urimo urakora siporo zinanura mu nda. Nabyo bishoboye ngo kubikora byose icyarimwe ni byiza, ariko uyu mutobe wo niyo waba utari gukora izo siporo cyangwa se utari kuri iyo regime ukawukoresha, icyo ugomba kwibuka mu gitondo mbere yo gufata ikintu icyo ari cyo cyose, mbere yo gufata ifunguro rya mu gitondo, ni wo ubanza mu nda. Hanyuma y'isaha akaba ari bwo noneho wafata breakfast. Urafasha cyane, usanga inda yose mu minsi irindwi, inda iba yagiye n'ibicece byagiye. Noneho reka dukore umutobe. Turakenera ibintu bitanu n'amazi ubwo ya gatandatu. Turi bukoreshe igitunguru cy'umutuku. Reka nkikate. Iki gitunguru kubera ari kinini ndakoreshaho nka bitatu bya kane, biraba bihagije. Ushaka wakora ji nyinshi ukayibika nko muri firigo ukajya ugenda ufataho nyine iyo urakoresha. Ushaka wajya ukora n'akaji gakeya uhita umara ako kanya, biterwa n'uko bishaka. Iyi ngiyi nayo ni tangawizi. Byose ndi gukoresha namanjije nabyoza neza. Urabona ntabwo ndi kugenda nkoresha ibintu byinshi, ni ji nkeya ngiye gukora. Ariko weho wenda ushaka kubikorera rimwe wakora nyinshi, noneho ukaba wayibika ukajya ugenda ufataho iyo ushaka. Noneho tujya gukurikizaho tungurusumu. Iyi ngiyi ni tungurusumu yo nari narayiseye. Noneho ngiye gukurikizaho indimu. Icyo ndi bukenere ku indimu ni umutobe w'imbere, ibishishwa by'inyuma ntabwo turi bubikoreshe. Turakoresha umutobe w'imbere gusa.
Ibi ngibi rero birangiye, noneho tugiye gushyiramo ubuki. Nabwo ntabwo turi bushyiremo ubuki bwinshi cyane bukabije. Turashyiramo uburinganiye. Noneho reka mbivange. Igikurikiyeho rero tugiye kubisya. Noneho njye gushyiramo amazi, urabona nshyizemo ikirahuri kimwe ariko kituzuye cyane. Ntabwo ukoresha amazi menshi cyane kuko aba ari nk'umuti ushaka ko bikora, ukoresha amazi atari menshi. Urabireka ukabisya cyane nyine bikanoga neza. Noneho rero umutobe naseye ngiye kuwucisha muri kano kayungurizo kugira ngo umere neza, ibikatsikatsi bivemo. Ikindi kintu ukora umeze uku nguku wawunywa, ariko biba byiza cyane mbere yuko uwunywa mu gitondo kumanza wawushyushya. Ntuwunywe ukonje, niba ari bwo ukiwukora cyangwa se niba uwari wawushyize muri firigo ngo uyite uwunywa ukonje. Biba byiza kumanza kuwushyushya kugira ngo uwunywe ari akazuyaze. Iyo unyweye ari akazuyazi ni byo byiza, nibwo nyine umuti ukora. Kubera urumva uri gushaka gutwika ibinure byo mu mugongo no ku nda, ntabwo rero wabitwikisha umutobe ukonje. Bisaba uwunywe ari akazuyazi nyine ushyushye. Noneho ukuntu busa wagira ngo ni umutobe w'inanasi. Nta n'ubwo ubushariye kubera nyine tuba twashyizemo ubuki, ukanwa rwose wumva nyine karyoshye, ari akaji karyoshye. Umutobe wacu rero nguyu wabonetse. Noneho mu gitondo ntabwo unywa ikirahuri cyuzuye, unywa igice nk'uko nguko urabona ko kigeze mu gice, unywa igice uburyoshye, ntabwo ubusharira mu by'ukuri kubera tuba twashyizemo ubuki, ntabwo ubusharira, uburyoshye pe, uba wumva nyine ari akaje. Niba nawe ushaka kugabanya mu nda cyangwa se ibicece byo mu mugongo, uzakoreshe uyu mutobe. Uyu mutobe uzagufasha mu minsi mikeya cyane. Mwakoze rero kubana nanjye muri iyi video. Imana ikomeze kubarinda kandi ikomeze no kubaha umugisha. Niba warakoze subscribe, thank you so much.
niba nawe utarayikora turagusabye gikore tujye tubana mu mavidewo atandukanye aya famiye video nyinshi zitandukanye n'amavidewo yo mu gikoni yo guteka nzabereka n'ibindi bintu wakoresha ushaka kugabanya ibiro n'imitobe wajya ukoresha cyangwa ibyo wajya ushaka kugabanya ibiro Bye! Tuzahurire mu yindi video.